Wow! Ruger ndetse na Victon bagiye gutaramira i Kigali bidasubirwaho. Yes, reka twizere ko mumeze neza cyane. Nk'ibisanzwe, uyu ni wa mwanya w'amakuru abagezwa mu ruganda rw'imyidagaduro. Ikaze. Ubuyobozi bw'Intore Entertainment bwemeje ko Ruger agiye gutaramira i Kigali mu gitaramo Rev Up Experience giteganyijwe ku itariki 28 Ukuboza, n'ejo bundi, ni mu mpera z'uku kwezi kwa 12, mu gihe byitezwe ko mu minsi mike hazatangazwa n'iby'umuririmbyi Victon n'ubundi nawe uzaririmba muri iki gitaramo. Kigali igiye gushya, oh my God! So nyuma y'iminsi mike ikinyamakuru cy'Igihe gitangaje inkuru y'uko Ruger na Victon bagiye gutaramira i Kigali, Intore Entertainment iri gutegura iki gitaramo ifatanyije na BK Arena bemeje ko ari impamo aya makuru. Gusa icyakora ntiharatangazwa ibya Victon. Bamaze gutangaza amakuru ya Ruger gusa, ibyo biri tayari, biri ku murongo. Ku rundi ruhande ariko, Igihe yamenye amakuru avuga ko na Victon ibiganiro bye byarangiye, deal zose zamaze gucamo, deal zose zamaze gutungana. Igisigaye ni ukumenya umunsi, nawe nyine bagatangaza gahunda y'uko imeze no kumwamamaza muri rusange. Uyu musore Victon ni Umunyanigeria uvanga kurapa no kuririmba. Uyu musore yavutse ni ku itariki 5 Mutarama 2001, akomoka mu gace ka Osomari muri leta ya Omo. Yamamaye mu ndirimbo nka Soweto, Kolomenta, Stubborn yakoranye na Asake n'izindi nyinshi. Gusa yamamaye cyane muri Soweto, mwakunze muri benshi. Ruger izina yahawe ni D Prince wavumbuye impano ye. Ni umusore uhagaze bwuma mu muziki, cyane ko ari mu bagezweho muri Nigeria no muri Afurika muri rusange. Ruger yazamutse cyane mu miziki nyuma yo gusinyana amasezerano y'imikoranire na D Prince binyuze muri sosiyete ye ifasha abahanzi yitwa Jonzing World Record. So guys, dore nguko uko bimeze. Ku itariki 28 mu bookinge amatiketi muri BK Arena, uwitwa Ruger kuva muri Nigeria ndetse na Victon bazaba bahatwitse. Guys, si ibintu by'iki n'iki, hazaba hahiye, hazakongoka. So dufite ibitaramo byinshi muri izi mpera z'umwaka, dore ko no ku itariki ya 1 dufite igitaramo cya The Ben kizaba kirimo kumurika alubamu ye imaze imyaka 5 atangariza Abanyarwanda ko azashyira hanze. So urumva ni ikintu kidasanzwe muri izi mpera z'umwaka kabisa. Abahanzi bagejeje gukora ibitaramo byinshi cyane, ngira ngo murabizi. Bamaze nka ba Chris Eazy, Meddy n'abandi bamaze iminsi myinshi bari no kuzenguruka mu bitaramo byo hanze muri za Canada, mu mijyi nka Portland, Vancouver n'ahandi hatandukanye. So barakoze cyane, barakoze cyane muri aya mezi 3 ya nyuma y'umwaka, yo gusoza umwaka. Barakoze, barakoze. Ngira ngo na Meddy murabizi, hanyuzemo iminsi mike amaze gutaramira za Portland na hariya muri Vancouver muri Pologne. Ni ibintu bidasanzwe. So guys, reka tubashimire ko mukurikirana ibiganiro byacu. Turabashimiye ko mubana natwe umunsi ku munsi. Natwe dukora ibishoboka byose ngo tubagezeho inkuru ziba zigezweho nk'izi mu ruganda rw'imyidagaduro. Bye.